Hanyuma Shanisa. Ntabwo wigeze umubera wa gikobwa waguse nk'umuntu tuba tumaze imyaka ingahe tutabonana. Nako amezi nta mezi twibukira. Oya wowe ufite amagambo menshi n'ibigiwe niba ari ukunkumbura niba ari urukumbuza ahubwo ruba rwandenze. Wambabare tugahoberana wenda amasegonda 2 cyangwa 3. Oya nawe wikabye. Nese igihe waziye nibwo uba wibutse oya shu icari. Nese igihe waziye uziko papa ari mu nzu ubwo sasa tuduhoberanye uri kubona atahita anyirukana. Mbabarira nyine. None se amakuru y'imezi chérie? Ni meza. None se umeze none urakeye urazana bike. Nawe wambaye neza. Yego se? Ni ukuri pe. Oya se mbwira mbabarira. Ndatuma niri. Ari akantu kamwe muri quartier ngo bazandogesha. Kubera iki? Kubera ko neza. Ndimo ndabatungura wakintu. Chérie. Urimo gusa mufite akantu ariko ntacyo urakuripa batubwira gake ahubwo se muzehe cyangwa muzehe umwanya naho hafi nabonye nawe ari mubi cyane nabonye namutinya siyo mpamvu se nateye intebe hanze ngo twicare ahubwo se wa mukobwa wanyu bakorera ari hehe kugira ngo ari mu gikari buriya arimo arakora hari akantu nshaka kuza kumugutumira nshaka kuzagira ngo unyereke viye wawe noneho neza byimbitse biri ku murongo neza nta bintu byo kwihishahisha. Uru rukundo rwacu rurimo ibintu by'amanyanga wabibona uwo ari we wese yavuga ngo ni amanyanga. Kandi shira igenda ururara rwiza ako ntabwo ujya ubibona urikirana nyine cyiza kabisa bana bya birara binigana mana. Erega papa wanjye ntabwo yapfa kumva ko uri ikirara cyiza upfa kuba uri ikirara mba ahita yumva nyine waraciye ibintu byacu mu buzima ibintu birahinduka sibyo. Ariko se la beauty girl mbamaze amasaha 2 ku muryango ntabwo uri kumva ko nahageze vraiment. Sorry ntabwo nari nakumvise. Ni mama y'Imana bite sha bite byawe bite bya haguruka umubere chérie. Oya la beauty girl oya none se bimeze biti haguruka nicare sha. Umusaza wawe uranzi wowe umusaza wawe kitazagurukira abashyitsi ngo bice abashyitsi wowe uramunagano wawe iki oya uyu uramuzi se murazi chérie mubera sha ahubwo umuntu umufunguriye chérie mubera akose ninde uri ninde uhamagara chérie wawe ninde muri twese ko mbona uwise ucira urucira ukarumira. None se ushatse kuvuga ko abakobwa bo muri iyi myaka ntabwo babaho ahubwo wowe where are you come from? Ngo y'Imana ngo where are you come from? Ngo hashika wanegereza uyu bamwita chérie wanjye kuva zamani man ahubwo udatuma nkwambara none akuzi kuri murakina n'urupfu bivuze ngo uru rupfu urakinisha umukozi w'Imana. Chérie ngiye guhita mwiyereka none warunze ubu nibwo wajya wambona ariko oya uri serious ntabwo bibaho wowe gute ufata ukanendeka n'ingegera nk'iyi ngiyi urimo kurifata ukanendeka njye ntabwo bibaho va mu nzira va mu nzira. Basi icari hano ese chérie reka njye mbanze nkubaze oya rwamagara chérie nanjye nkarwamagara chérie njye urabona ko ndi ikigoryi ese murimo muranyina filime mwebwe we n'uyu nguyu wama byuzuye njyewe wayi ntoti ntashobora gutsindira umwana nk'uyu nguyu mbabarura ukubita tana round chérie ukubita tana round ukubita tana round Soso Soso ni gute wanjye mwahinduye muri Kazaro gute wanjye mwifata mukagira mwisoko nkari Sodomo na Gomora bite abantu bawe ni bantu cyakora cyakora fiye wawe ni inigandagaske mukomere cyane fiye umeze ute se abashyitsi bateye baturutse none uvegere ko ngusobanurire ngiye mu mwanya gatoya sibyo nanjye babumarika barawuguha excuse me reka ariko ntabwo ari we mvuye ntabwo nkubanziriza ntabwo nkuvugira man niduterana amagambo kuko angasi mu rugo dushobora kurenga urusisiro njyewe mwahita nkushoreza man vy'ukuntu ibintu bimeze rero nyereka nkubwire icy'ingenzi sibyo uyu mukobwa wawe twahuriye ahantu ni mwibanga ntabwo nabikubwiye mwahuriye ahantu ariko nihakureba sibyo mwahuriye ahantu ndamukunda nawe arankunda duhuza urugwira uri kumva twapanze uyu munsi nawe wo kubona nanze musura nibwo twica ngaha nta n'iminota nta n'amasogonda. Mbona ikigoryi nk'iki kiraje. Niko guhita amaguruka ngewe. Gusha ku ngingo yigaragaza. Nibwo mise maguruka n'itonde cy'uwimvugira. Uzamwirira se mwana. Oya uzamwirira wowe ikikugenza. Umva ukuntu ibintu bimeze. Ngenda mushaka none hari muzima. Sibyo? Ariko nanjye ndumva mwaba ijambo. Nta kibazo. Uyu mukobwa ureba tumaranye imyaka 6 ko twariganye no muri segonderi. Urumva? Njyewe nahitanye nge nandiciyanga kuko arasa mu bisanzwe ni nkari umugore wanjye. Urumva? Ciyangaha umuramutse. Mpita nsanga umugore wawe. Ya, subyemera. Kuko numva utari kubyemera. Umugore wawe kuva gihe turakundana. Ubu gahunda y'ubukwe yari sawa. Urumva? Mfite gahunda y'ubukwe. None urimo uransumba wana narebe. Unsumba. Ufite gahunda y'ubukwe? Njye mfite gahunda y'ubukwe. Mfite gahunda y'ubukwe. Narebe. Sheri unabye mu nama. Nta wasa ariko. Njya imodoka naguze nayiguze kuri uyu n'umugore. Ande nanjye ndiyizeye man. Ariko ababyeyi twarigusha. Bura mwoze muvuga kare mukajya ngo sinde kubumva. Bura ngugusurire ntumusurire akwita kiburanyo. Nakuvya ngo urimo kuvuga nabi. Aho uvuze nabi. Nanjye reka ndekarame cyangwa ikintu nababwira ni iki murimo kuvugirana mukagira ngo nahano mu rusaku niki we ngwino numva ibyawe neza ngwino numva ibyawe neza uyu mukobwa wawe njyewe twapanze imishinga na n'ubu ngubu turacyafite imishinga myinshi tutanogeje sibyo umva rero ikintu cy'ingenzi buriya rero kubyara ku iki gihe no kurera ntabwo biba byoroshye urumva ndabiyobewe se ndabiyobewe rero nakurebye nubwo wakintuye nabonye ufite sirenge nyinshi nari kumva neza ubundi uhagaze gute kugira ngo umukobwa wanjye mwegukane tutagiye kujya mu bintu byinshi urabona ngatangiye kumwikoreshwa kwereka oya mbwira wowe ko uhagaze umukobwa n'uwanjye ninjye wamubyaye ntabwo nshaka yuko kuriya kumukoraho uri usingushaka we mbwira icyifuzo uhagaze ute mfite inoti y'Iryitanu n'udukaze 2 cya 3 sibyo sumva sawa noroye n'udukoko mfite udukoko tune umukobwa muzindire udukazi utu udukukutu ariko inoti y'Iryitanu umenye ngo amategeko n'amabwiriza nta kibazo kugira ngo mwegukane gusa ibindi bizakurikire nyuma kuko iyo ntago ari inkwano iyo si inkwano ntago ari amafaranga uretse wumve kari akagegera amafaranga akakubwira erega karanda kazi nguzi ko ufite zabagabo wowe iyo ni gahunda yo kujya muri dosiye kugira ngo uwo mukobwa mbe mukwemereye hanyuma si ubwo birayumutwanze nubo wamutsindiye se nawe ugombwa guhiga ukuntu wamukura mu magonyi ibintu bimeze nutaruca hakiri kare biraba bibi reka maye numve nuriye maze numve nuriye kugena narira urebe ukuntu gahunda zikurikiyewe uyu maze kumva uko ahagaze nawe ngwino kandi atatse gukomeza kumwikoreshwa wa mana tutambarana umva umenye ko data bukwe harya ngo uriya kirakirara ngo rero nakwitegereje mbona nawe rwose urasobanutse ahubwo rero uriya mukobwa wanjye ntabwo wapfa kumukinira gutyo gusa uhagaze gute kugira ngo diro nyijyemo wenda mbere yuko tugira n'icyo tuvugana hagati aho ngaho hano ndahasuzuguriwe pe igaragaze rega kwigaragaza ugaragaze ko icyo cyubahiro cyawe kigarukeho asugoye amaso asaguha oya ko nkubona ndabona uri umuntu urifatikabure ariko hari aho bigaragarira uhagaze gute kugira ngo njye diro nyijyemo uretse gatoya soro umubyeyi se wabyaye soso uriya mukobwa wanjye ni mwiza ahantu hose baba bimbwira urumva se ko no gahunda imeze njyewe ubu ngubu mfite amafaranga menshi cyane amafaranga mfite nkeka ko utanyima umukobwa wawe ntiwumva se ahubwo umva ndaguha 3,500 3,500 uzi ko wagira ngo ni inkuru gucirira nyine uri kugenda ukatamo ubwo ayo 500 nasobanuye iki ayo 500 rero akamubwira ikintu azakora cyane ndi kukubona amenya unywa n'agatabi wengera abantu b'abasaza ayo 500 wayagura n'agatabi abantu b'abasaza akayoga agacupa kajyana n'agatabi sibyo nakubwiye urumva cyangwa se kangupfa agasoni umva agasoni we 140. Urumva njye nakwihanganiye watangiye uvuga ngo umwana wanjye ngo mumaze imyaka 6 ari umugore wawe. Dukundana ya. Ari umugore wawe. Ntabizi. Wera muri segonderi cyane. Ari umugore wawe. Mva. Twanzure vuba ndaguhira 150. Ntacyo kunywa kiriho. 150. Ntacyo kunywa kiriho. Bo tugende mbabwire bivuye mu mwanzuro wanjye bibabwirire hamwe. Sibyo nakubwiraga. Bibabwirire hamwe. Umwana agomba kumutsinda. Umuntu wanjye. Reka umwanya ni uw'umusaza. Uw'umusaza umwana. Gahunda ikurikiye niyo kumva umwanzuro wanjye. Nyuma yo kukumva nawe nkakumva. Naribi papa yake. Papa yake. Soso egera hano egera. Mu bimana wowe wamwemereye kandi viye. Nakubwiye urimo kuneza akakaniga. Uri kukaneza. Egera hano. Ya soso wanjye na gahunda yo kunimeza. Nyuma yo kukumva nawe nkakumva. Yes viye bear. Ubu igikurikiye no kumva umwanzuro wanjye. Kuko nje buramba maze kubikurikirana. Arayivuga neza ariko wakintu tobora uvuga. We gwisha ku ngingo. Nyuma yo kubona yuko wowe nakumvisha nkumva wenda indimi zawe uvuga uravuga sirenge ntabwo mba nzi iyo biva niyo bijya ariko nabonye uri umuntu usobanutse. Irezi warerese. Naho kano gatipe ko nabonye ari ukwiyemera nta kintu ukavugiraho nta kintu nakubwiraga. Nabonye meze nk'aka just aho naka just waryo niko mubyita. Ne bwabo Jackson. Aka Jackson. Twe turababonye ari aka Jackson. Uyu rero nakubwiye ko ndi umuraperi nzakujyana ibwiza. Uyu niwe nagwitiyemo kuko afite imirongo. Afite imirongo. Gabanyamagambo she. Uyu niwo mwegukanye. Urumva. Rwose. Gwawe. Nge ndajurira. Mu buhe ndajurira. Mu buhe buryo? Mu rwibanze se mu rukiko rukuru. Murenganyije umukobwa ababyeyi. Mureke umukobwa yivugira uwashaka. Okay. Urukundo rujyaho rushaka. Reka muhe rugari nawe. Okay noneho she reka nkwereke rero. Reka namaze kubitonde muze. Excuse me. Itonde baburetse na igatira ikeye. Umukobwa namaze kumutsindira. Sibyo? Sujuriye? Ndajuriye. Ni kuvuga ngo rero muzehe. Umukobwa agiye kwivugira sibyo? Tureke kumubangamira buriya areke kunigwanwa n'ijambo. Niko bimeze. Umugore mwiza nkunda nasezeranyije kuzubakira etage. Umukobwa tumaranye imyaka 6. Urabizi n'iriya nzu iri Bugesera turi kubaka. Ibyo byose ni ibya. Ariko umukobwa nakubwiye ko nakuguriye imodoka. Vuga ruce. Kandi reka kuba nk'ikiragi. Ndimo ndasize ikibanza. Urumva. Reka ruce. Itonde ariko wimuvugiramo yivugire nawe ni umuntu ni mukuru. Soso tera imbere uvuge. Isemu yo nguwo. Oya, se wumva? Umutima w'umukobwa ni nk'uwa se. Niko bimeze. Kuko inyana ni ya mweru. Kandi isuka igira isoso. Uri umubyeyi mwiza. Umva rero wa mujama we. Uri umubyeyi mwiza. Wa mujama ihuriro ni ihuriro. Soso ntabwo wabingora ntabwo wabingora. Umugabo. Uri kumva? Mbere yuko musohora ihuriro ni ihuriro kandi abagabo aho basezerana niho bahurira. Niho bahurira. Tayari. Wewe ngwino nkwereke igipangu. Oya se. Ahubwo se reka tubaze kumvikana. Wereka mbanze musohora uyu ntacyo. Ntacyo turere.